kiramaraza kutwumva ikiganiro kiba kiri kuri Fine TV Rwanda kiba prodded kuri Fine TV Rwanda kuri YouTube yacu niko twitwa Fine TV Rwanda. Nageze hano numva mfite mareze, numva ntago meze neza, birananira gukora ikiganiro. Nakozeho nk'iminota ngira ngo 30 murabyibuka ngura binini hano hasi muri farumasi ngira ngo numve ko biri bworohe, ariko biza gukomeza, birakomeza cyane. Ndataha ngira ngo biroroshye ejo bizaba byakemutse. Abantu baranyihanganira n'ijwi ntiriraza neza, ariko baranyumva. Nkagira ngo biraza koroha, nkagira ngo biraza kugira, ariko biza gukomeza. Bigera muri weekend noneho bifata indi ntera ku buryo ngira ngo ni kuwa gatandatu mu rukerera nibwo na nibwo numvise bikomeye. Turagenda tujya kwa muganga, rezima indwara bahita bayibona, kandi ni indwara ngo iharawe muri iyi minsi yateye. Abantu benshi imaze iminsi yataka abantu benshi, ariko ifite imiti ku buryo uhita ugira ikira vuba. Ntabwo ari ibintu bitinda, keretse wenda iyo wayitindanye cyane ngo igire ingaruka nyinshi. Ariko iyo wayimenye kare ntabwo ari ibintu bikomeye. Ariko of course yankubise hasi nyine muri iki cyumweru cyose. Yarakumvishije, yaranyumvishije. Umenye abasirikare bawe bari abadaso, asigayemo za daso ngira. Kwaze tutera urwenya ahantu twari karenze inkoro iraza igakubita hasi, kuko n'umuntu nyine twarimo tuvugana n'umucuti wawe avuga ati Karenzi nuko atanywa inzoga ngo arara amajoro cyane, niwe yarirara yaba ari mu rugo iwe arimo gushaka amakuru. Ariko nkatwe turarizamu muri Kigali tugenda ahantu hose tubaza aho byabereye yahita agenda. Nuko urumva rero naho naburiye nta handi hera hirabura. Ariko nyine aho niryamiye aho nkabona burya ngo nta murozi wabuze umukarabya. Haba hari abantu bake bagukunda nyine baguhangayikiye, ukabona baraguhamagara barakoherereza ibintu kimwe kivaho haza ikindi. Ariko nyine kubera ko ubibona ko babikoranye umutima mwiza w'uko bagukunze, uko bakubuze, uko baguhangayikiye, waba ufite imbaraga nyine ukabasubiza, ukababwira uti muhumure ndarwaye. Umuntu niyabonye koko umwandikiye ahita avuga ati nta kibazo, ntiyafunganwa telefone, ntiyaba wenda arembye cyane ngo ashobore kwandika. Keretse ari hakurya y'amazi hari umuntu sinigeze guha interview uwitaga Riba Karebo Duwendindi afungiye impimba. Umuntu interview afunze cyane kuri telefone impimba i Burundi muri gereza nkuru y'i Burundi. Riba Karebo Duwendindi muramuzi wigeze gutozaho APR mwajyaga hamagara ba Didier ngo babe maso nta muzamu urimo. Yafunganywe n'abanyapolitike se ba rwa yarafungiye impamvu ziri politiki bazita ngo ni imvo, ubwo ni impamvu ziri politiki. So ubu ngubu bayitu abantu babi Burundi bazambwira Baudouin n'umwe mu batoza njye nemeraga buriya na generation y'abakosubuntu yashaje nyine ndabona navuga ngo yagira ndavuga ahaherereye ubu ngubu. Ariko Baudouin yararongoye ubwo minsi yashize ashobora kuba b'i Kigali Baudouin. Nabonye ifoto avuga ko yarongoye, ariko yarashyiragaho pressure abakinnyi agatambaga stade yose yumva ati Bizimana Didier ati bamaso nta muzamu tugira nyaboneka kandi muzamu arimo ati mujye mukina mwigenye mwibuka ko nta munyezamu urimo. Kandi kugeze guhamagara umukinnyi ndi hamagara avuga amuhamagaye ati komeza winezeze mu kanya ati do arimo kwishyushya ati araje gusimbura cyumino mugihe atarashyuha aba wishimisha ati komeza udenadene mu kibuga. Riba Kare ndamwibuka kera njyamo muri za 97 n'umunani
yazamuye umukinnyi witwaga nyakwigendera Gangi niwe wamuzamuye niwe wamutoje ariko icyo twaje gupfa Gangi yaje kuza Bugesera turamukunda bikomeye yarakira umusore ariko yarameze nk'intare yafataga umupira abantu bakava mu nzira yari umudefenseur ariko niyo yatsindaga ibitego byinshi uzi penalties sinigeze kubona amashot penalty ntago nzamwibagirwa yari umusore kweri yari umukinnyi yagendaga nk'igikoko ikibuga ewana Gangi turamukunda turamukunda tuza gukina imikino ya icyo gihe twagomba gukina hano kuri stade Amahoro dukina na Batawe 31 Bugesera turaza turakina turayitsinda tumaze iyo yari bamugamo umubaraka yabagamo fana mbaraka icyo gihe burinaza zamutse ariko mu cyiciro cya mbere yakiye divize ya mbere zari 9 inazamuka n'uwatsinze igitego muri fini kuri finale nyine cyo kuyizamura General Mbaraka Muganga uwatsinze igitego cy'insinzi nyine cyahise cyishyira mu cyiciro cya mbere ikinye divize ya mbere nawe yarahuze cyane yanyanyagira yari hutaga n'uwo muntu abonye waruzi kwirukanka kabisa ebantu match yararangiye Gangi abamugeze kubona arimo celebra igitego hariya ku Mahoro sinzi menyara perere itsinze ibyo byose asimbuka intebe nka zingahe baratungurwa ariko araguruka nuko batamuzi arukuraje celebra oya wamubonye nuko utamubonye mu kibuga uzabaze akira mu kicuro cya mbere yarabyumvaga ya no sport no nigeze kubona amafoto ye ngeze kubona amafoto ye yakera ari gukina akina ari muri division ya mbere akira umujene ari muri icyo gihe ari ni mukungwa cyangwa ni mukungwa si yaje kuba satisfied ahubwo satisfied yari ukwayo umva amafoto nyafite umva ntazana nayabonye nzayareba nuko urumva rero Gangi cyo gihe biri bakarese mutwara muri APR tumaze kugira Bugesera tumukunze cyane biratubabaza cyane kabise Gangi yaratubabaje ariko nyine wakwibuka ko APR agiyemo nagiye gukora ubuzima bita yakira kuko bora bodu defo yari afite nimwe kuva namumenye yari umuhanga pe akagira defo imwe ntabwo yemeraga umukinnyi wiga Uva ngo bikira umwana. Yagira ati ibintu oya w'umunye umuntu umuntu ufite. Oya weshakaga bakinyi batizereka nkuvuge ni. Wiga mu ishuri bisanzwe. Cyane. Yigeze kwirukana umwana wa ministre ashinzwe ibikikweri. Amuziza gusa ko yiga kandi atari umuswa. Ahitamo ku mwanya we. Undi. Nise bibadiwe rikaze cyane hari Burundi induru ziravuga. Zari nyabiri. Ministre akaba umwana wanje azize ko yiga ko ari cyangwa ni umuswa. Hitamo. Oya nuko ntabwo yakundaga abakinnyi. Nyine ntabwo nta logique bifite. Bamba abakinnyi yakundaga abakinnyi. Baramucharengingaga ubwo rero. Sinzi uko byagenda ko yavuga ko abiga bazana mu bwenge bwawe kandi ashaka abakinnyi batanga umusaruro. Reka burajya nyi kipe mu gikombe cy'isi. Abarundi bagiye mu gikombe cy'isi cy'abana muri Qatar. Cyane. Wa mugane 96 arya? Ibari abagiye mu gikombe cy'isi. Cyane ibano bandi wa Stanley ba Maradona nyine. Ni yari arimo uyutoza APR. Ugize utoza APR mu yitwa nde? Nde. Didi. Ahubwo ba Masudi ni bo ntege ko bari bari. Didi nawe yaragikinye ba. Yaragikinye rari. Didi Bizimana. Didi Bizimana yari arimo muri iki gikombe cy'isi. Bakinye no mu Japan bakina na Espagne kuko ari umukinnyi yitwaga ndari umukinnyi wakundaga kurisha ngo murambona ifoto mu kabari. Yakaza ubwo bizima bwaranze ariko akaba afite ifoto yo muri Mondial. Yakuruyera wa Gonzalez Blanco akajya ati jewe ahamura muratinyuka kunyishyuza narahagarariye igihugu none ndimo nkururara wa Gonzalez Blanco ibujumbura mukurura ati kapiteni wa Real Madrid ubu ngubu yugera wuri yari kapiteni wa Real yari umuhanga ko tumukomojeho naye ndimo vuga ni iyo minsi nyimara ngo ariko nabonye ibintu byinshi muri arakoze Romario message yarije ariko ya
sinzi isije arabanenga rikari se ko atwita basiniya eh ngo byabaye ikibazo ejo biriwe bantu bitabikibaza hano none se kwita umuntu siniya nabyo nabonye byarabaye iki debayine ngo siniya ariko zubunda ko akazanye uta none se gatwaye iki gatwaye iki kabantu bavuga hari imitwaro bikorera ntazi ikibazo bagira reka mpe na message abantu banyandikira cyane basaba kwirukana rikari sinzi nibiki nibiki nago twakora ikosa ryo kwirukana umunyamakuru uzaba mu minsi mike ari mu bambere mu Rwanda sibyo ahubwo dufite inshingano zuko ku gihe cye gito amaze mu mwuga twamufasha gushepinga kariyeri ye sibyo ariko n'umunyamakuru ukomeye cyane muzanshimira nyuma cyangwa muzadushimira nyuma sibyo je si nubwo mba natabyemera neza ariko nawe ari mu bazanshimira nyuma kuko rikari kandi mu bintu nkugayaho nuko warazanye rikari ukoreka negereze Amegereze bebe cyo wambere n'Abanyarwanda wise umwana wibera cyo wambere ndibuka nzanayeme nzanayeme hano Taifa yarambwiye ati ngiye ndagenda urahitamo ibintu bibiri sibyo simubeshye Taifa niba twumva arabyibuka ati umuntu w'urusizi wo mukwehe noneho kandi ndamubwira Taifa uyu muntu afite impano iri idasanzwe sibyo reka tumureka tumu shire ku rwego dushaka ahubwo kandi uyu munsi sindumva umuntu complaining aeme wenda hashobora kugira uwo batumvikana ku ngingo runaka ariko nta ushidikanya ku mpano ye sibyo ni umunyamakuru ukomeye sibyo Lorenzo aranabyivugira namukuye musanze nta muntu wari uzi Lorenzo uretse abajya bumva Radio Rwanda yajyaga hari utuntu yajyaga acishamo tutu documentaire ariko Lorenzo jyewe namukurikiye gake musaba maze kumusikautinga ni umuntu nawe ufite impano nubwo nawe ari controversial kandi njye nemera jyewe nemera umuntu uri controversial muri media ntago nemera umuntu ukonje nemera umuntu sibyo uri controversial umuntu abantu batavugaho rumwe umuntu utanga donc ufite ibyaha abantu of course niba byakire kimwe kubera ko abantu batandukanyije imyumvire ariko akaba hari kiri bubasigara mu mutwe kuko nagibanye n'abanyamakuru benshi narabikoze banciye mu ntoki ariko kubona umunyamakuru ukumva aravuze ukwezi kurashize haje ukundi kurashize nkumva nta muntu uramukomplaininga nta muntu uramushima nta muntu nta konje ntashyushye araho gusa ubwo nahitaga ngucisha mu murongo bavuga bati Karenzi nta mpano y'umunyamakuru aho waturangira ahabwira mubona atangaguha ntiyabagarimo kuko narabyumvaga ko azansebye ariko umuntu naganira wavugaga amakuru nkumva hari ibyo abantu batemeranya nawe bose bagiye banca imbere babaye abanyamakuru bakomeye nakuvuga iki rero rikari ashobora kuba hari ibyo wenda abantu batemera ariko mu itangazamakuru iyo ushobora gushaka amakuru iyo ufite ijwi ryiza iyo uzi guhagarara ku byo wemera ukanabidefanda ibindi abantu bagenda babishyira ku murongo so rikari muzanshimira nyuma azaba umunyamakuru ukomeye cyane kandi muze ntitubitega amaso sinka Samira Samira nubwo wabona kina iminota mike nk'umukinnyi uri muzamuka ariko azaba umunyamakuru ukomeye nawe kuri abakobwa binoze basigari Samira cyangwa bamwitege so babyakire ahubwo bamusupporting rikari azaba umunyamakuru mwiza nta gushidikanya so kuri ibyo
Nabonye ibintu byinshi mbona amagambo menshi mbona ibiki ariko nta kibazo mfite abakeya bankunda rwose muhumure ntago nitwaje convocation imwe nakiriye mu buzima bwanje ni ya Sadate Munyakazi yagu nimwe gusa nta yindi nshuro nigeze nitaba kuri police yaba guhamagarwa kubera ko hari ikosa nakoze cyangwa icyaha yaba no kujya gutanga ubuhamya cyangwa gukora statement ku wundi muntu wakoze icyaha ntago byigeze bimbaho mu mateka yanjye nabonye iyo convocation imwe ya Sadate yandeze muri RIB ariko nayo mararezima ntabwo byakunze kuko RIB ubwayo yampamagaye mbere yuko nyitaba irambwira ngo ibyo bintu ntiwirirwe ubyitaba ntakirimo urumva binaba kesi ndende cyane ubwo urumva rezima sinigeze njyayo sinigeze nitaba RIB ndabishimira Imana si uko ndi intungane ariko ni Imana kandi nibaza ko n'ubundi ariko bizakomeza ko ndagerageza nubwo ko bivugwa se ko kubera wenda nawe ufite uko uhagaze aya ijya sibyo kimuryango mwene rwose simple citoyen hari ubugesera nta rwose abanze baranze nta apa reka nta mugongo nta muntu ukomeye tugira iwacu turi abantu basanzwe rwose nta cyo gutinya kirimo cyatuma ndamutse hari amakosa nakoze ntayabazwa ni Imana gusa nta kindi so ariko ibi ndabivugira iki mfite strong message ku bantu bakunda Rayon Sport abantu bakunda Rayon Sport abareyo yibahe rero hamwe na Sports Rant n'uduka ryo hano mu mujyi kuri Centenary House kuri Caritas ricuruza buryo ibikoresho bya sport byose kuva ku mabia cyo nokena ma jersey ma training ibintu byose wakenera umwimerere rwose tukaba kumwe na Nzuri nahuze imbona hano nyakanemero za Nzuri yambwira ati nibutsa market bafasha umuntu ugura n'ugurisha umutungo utimukanwa we mwego n'ukodesha ariko nta mukomisiyoneri ujemo abantu benshi abakomisiyoneri rwose bari barabazengereje umuntu araguhendesha ukazabimenya nyuma ukumvura babaye kandi ku mpande zombi hanigiye na nyirinzu ubushaka nko kwigurishiriza ariko umukomisiyoneri agakomeza bisa nkaho abyitambikamo ngo kuko bagiranye ubu byararangiye ibyo ngibyo abantu binyurira kuri wa eshatu akadomo Nzuri akadomo rana wa ukareba imitungo iriho wawushima ugakanda kuri nomero nyirawo mukivuganira nta mukomisiyoneri ujemo ubwo bishaka ku mutungo wawe ujyaho nawe urahamagara Nzuri 0 7 8 4 8 6 9 7 n'abagabo cyane turi kumwe n'abitwa Savi ni abantu bazobere cyane ibijyanye n'amatike y'indege uza nk'ubu ngubu wenda nka Samira ashobora gushaka kujya tuvuye nko kuri Kilimanjaro kusurira kutondagira umusozi ariko bayigereye bahita bagufashamo bakakwereka tike bakagufasha umuntu uzakujyana yo hariya tike ukuntu uzishyura ibintu byose barabigufasha ukavana byose biri settings bakora hakujyaho kwaranda kuri station ya RBC hari n'abagabo cyane tunashimira ariko Parent Solution Hardware Limited se kari imodoka wirimo kakizimya moto gato karimo hari abantu bafite imodoka rero ugasanga nta zirimo kandi hari bwakizimya moto kuva ku 2014 ishobora kuba yafasha mu rugo n'ahandi hantu kuzazamura byari bimbaye ejo bundi siko katabaye kizimya moto kabisa ni impuguke abantu bazo hano ku kinamba ugana ikakiriro kuno muhanda wa taxi rwobona handitse ku Isano Plaza ni handitse Parent Solution Hardware Limited cyane nimero yabo ni 0 7 8 6 8 12 abari abakundareyo wari ugiye kubaha abakundareyo nari ngiye kubaha ubutumwa bumeze butya nabonye nuza ariko ndabaha urugero rutoya anifikari ari screenshot muhaye ayishyireho ni ukuvuga ngo abantu bakunda Rayon Sport birashoboka ko wenda n'andi makipe ariko bimeze reka mvuge abafana muri rusange ubwo wenda aba Rayon Sport nuko aba hari ibyo tutumva kimwe muri iyi minsi kimwe nuko
mu yindi minsi haba hari nabandi tutabyumva kimwe mu yandi makino. Ariko reka mvuge ku bareyo kuko ubu ngubu nibo dusa naho dufite ibyo tutumva kimwe. Abakunzi ba Rayon Sports ngo rugero nk'iyo message iravuga ngo Sam Kalenzi wabafashaga ari he, urumva byagenze gute? Ubwo ni ibintu birebire byose sinabizana ndazana ako ngako sibyo mwamwirukanye. Yavuze byinshi ariko ageze aho aravuga ati ese yabwiraga ngo umuntu wo mureyo utumvikana utemera ubuyobozi buhari amubwira ko ari mu ishyamba temera imiyoborere ihari amubwira ngo ari mu ishyamba hanyuma aramubwira ati magambo menshi ariko guhera aho urabona ko amubwira ngo Sam Karenzi wabafashaga ari urumva icyo biba bivuze ubwo uhita wumva kwanza yishimiye kuba ntahari na mbere yuko amenya n'impamvu ntahari donc ari uraramubaza ati se byagenze gute ati mwamwirukanye ashyiraho akabazo ati yame ntabyo nzi pe undi arasubiza ngo nagende gake areke kwigira umuvugizi w'ishyamba ati urabona ko yanditse munsi ngo yabaye ahagaze ariko n'abantu bigize serious ari termine naryoshye confirmation abantu bigize serious ari n'ukuri kw'imana kuvuga ngo yabaye ahagaze bisobanuye ikintu kinini kandi urabona ko ari serious nagende gake nyine yabaye ahagaze ari sati serious nagende gake n'ibyo kwigira umuvugizi w'inyeshyamba n'inyeshyamba niba ari ishyamba nagende gake ngo yabaye ahagaze internet ya magnifique yanjye irongeye gatoya oya kintayibona ikugenda iza ryari kubihanze neza pe ubaka kanya tuvuga ni ukuvuga ngo muri iriya message yabaye ahagaze yabaye ahagaze bivuze ngo yarahagaritswe icyo nicyo bivuze yego kandi impamvu ni ukubera ko yigize umuvugizi w'ishyamba cyangwa inyeshyamba za Rayon Sports sibyo hari n'abarenzaho ngo ritede yaramuhagaritse sibyo yamuhaye gasoko yaramwemeje hari n'abarengeje ngo urabona banditse byinshi ngo icyamuhuye kuri radio disi ngo ubundi yumvaga hariya hazahaguma banditse ibintu byinshi gufungwa ngo ibiki byo ni ibintu tumenyereye ni ibintu bisanzwe ariko uru ni urugero nari ntanze abakunzi ba Rayon Sports ari imvugo njya nkoresha ngo najyaga nyikoresha kera nyi Sadat akiri perezida hari igihe byari bishyushye cyane nkababwira ngo uwitwa ngo Urugunzu na ko uwitwa Ngagi yari umunyamahoro kugeraho babibwiye umwami agiwe atari ko ndashaka kureba uwo Ngagi muvuga abantu bose murahirira ko ari imfura ahageze asuhuje Ngagi arasohoka asohotse umwami aramwegera amushinga umuhunda w'icumu ku kirenge kubera yari umunyamahoro ngo ibintu byose byakira na kubera ko yari umunyamahoro avuga ati farimo kumugerageza umuhunda w'icumu ni ikintu ni nko kugujomba icumu arishinga ku kirenge batangira kuganira yashinzeho umuhunda w'icumu kandi umwami babaga ari abagabo ba byonyine icumu rye ryabaga riremereye cyane baganira amushinze icumu ku kirenge Ngagi baganira nk'aho ntacyabaye nk'ahatana amenye ko icumu rishinze mu kirenge hanyuma aza kubwira umwami aterega nyagasani ati nzashira ingurugunzu nkiri Ngagi urumva abavandimwe rero
ndabaho ubutumwa bumwe. Ntabwo nahoze numva Regisi avuga operasiyo ejo bundi ryoshye cyane yo muri Kiyovu. Experience y'imyaka tumaze muri ibi bintu yatwigishije ibintu byinshi. Ku buryo hari ahantu ugera ugashira ibinya. Ugashira ibinya ku buryo nta kintu kiba kikigukanga. Nta gitutsi kibaho watuka Karenzi gishingiye ku bitekerezo bye nuko yumva ibintu ngo mfate ni segonda rimwe ryo kugitekerezaho. Nta kibaho ntatutswe, nta kibaho nta vuzweho, nta kintu kibi kindi wabona. Byose igisigaye wenda ni icyakomeretse umubiri. Ibyo nabyo byagira ukundi byitwa nuko bikurikiranwa. Ariko icyitwa amagambo no kunitera ubwoba n'iki ibyo ujye umenya ngo urimo urata umwanya wawe, babyita guta inyuma ya Huye. Nta n'isegonda narimo byamfata mbitekerezaho. Kandi mu Rwanda ni amahoro, ibyo ubundi buryo bwo ntibyakunda. Unabikoze ingaruka zaba nyinshi kurusha jyewe ibyo wankoreye jyewe. Icyo bivuze ni iki? Abantu bakwiye kwiga kubaha opinion z'abantu ku kintu, sibyo? Ibyo ntitutabyiga ni umuco mubi. Abafana ba Rayon Sports rero bagira ikintu kimwe, bagira ikintu cya solidarite negative. Solidarite negative oya, ariko hari umufana wa Rayon Sports uvuze ati ni bamwe muri sibyo, ati ni nabo bake ahubwo. Ngo nibo bake abo uri kuvuga, ntabwo ugiye kwijanisha ry'abareyo. Abo ngo nibo bake barebwa n'ubwo butumwa. Kuko hari abandi bemeranwa nawe kandi yemeza ko ari bo benshi, nubwo ngo nta bushakashatsi ariko babangana kose barahari. Kandi ubwo jya ubivuga ntawe ubara ijoro nk'uwariraye. Nguhaye telefone yanjye nkakubwira nti jyamo urebe ibyo bambwira, ibyo banyandikira, ibyo bagira byinshi. Ariko ntabwo nta kintu gishya mbona, donc nta kintu cyankura mu murongo gihari. Kuko igihe cya Sadati byo byari special, kuko yari afite ubundi buryo, afite amatsinda ameze nk'abaganga, abantu bameze nka nyine biteguye ku gukora ibintu byose kubera Munyakazi Sadate ku gihe cye. Ariko nabo baradusize turi bazima, turacyakora akazi. So uyu munsi rero abagerageza guhuza umugambi no kwishyira hamwe mu mitekerereze mibi ntago bizakunda. Kuko buriya ibintu byose umuntu agambirira ku wundi si byo bibiri iravuga ngo no weapon formed against me will prosper. Nta ntwaro yaremewe kugirira nabi izase, niba kuko mu Kinyarwanda babivuga. Ariko iri muri Bibiliya kuvuga ngo abantu rero ndashaka kubabwiza ukuri, mugerageze mwubaha ibitekerezo by'abantu ku bandi. Gukunda ni uburenganzira bwawe, gukunda komite ya Reyo ukabona niyo komite nziza yabayeho mu mateka ya Reyo ukwiye kuryamaho ugashyigikira, ibyo ndabyubaha ndanabikubahira, sindanabirenganyiriza umuntu. Sinzi rero impamvu umuntu yarara adasinziriye ahangayikijwe n'uko Karenzi hari ibyo atemera, sibyo? Yakaba yabibona mu buryo buri positive akavuga ati ariko Karenzi ashobora kuba afite impamvu ze z'ibyo atemera, z'ibyo atabona cyo, kuko njyewe muri kamere yanjye sinashyigikira ibintu biri mediocre, sibyo? Ibintu mbona biciriritse sinshobora kubishyigikira. Njyewe shyigikira umuntu mbona ufite umurongo, by'umwihariko kuri uyu mupira, umuntu ushaka gutsinda, umuntu ushaka guhatana, uwo niwe muntu ushyigikira. Uwo mbona atari muri uwo murongo ntabwo bikunda, mfite impamvu zanjye.
narababwiye ngo Rayon Sport nshatse gukorana na komite yayo uyu munsi byanyorohera ntimutekereze ko batanda bigerageje ariko nabwo nshyigikira ibintu mbona bidafite umurongo bidatanga icyizere kuko birangira backfire igarukiye wowe ariko kubera ko abantu bafana rimwe na rimwe bamwe muri bo si bose bagafana buhumyi bifuza kubabwira ibibanezeza umutima bifuza ko muri iyi merikato tugiyemo nkuko n'izindi zigenda ziba Rayon Sport nayihindura Real Madrid cyangwa undi wese cyangwa ukayihindura Barca cyangwa ukayihindura Chelsea sibyo ukavuga ko abataka bose abamere biteri bo muri aka karere no muri Afrika bazaza muri reyo sibyo kuvuga ko rwose Jean Fidèle yaciye ibintu byacitse muri Afrika kandi nawe nyirubwite atanabivuga nawe kandi nawe ubwo atabyivugira ariko ukabivuga abafana baragowe muri iki cyumweru maze ndi mu rugo nafataga umwanya rwose mwamara gukora nkumva n'izindi radio nkazenguruka ariko numvaga ibintu kubera ko buri umunyamakuru nyine utandukanye n'umufana hari nosi y'ubu bifiteho kuko ngiye mfite n'ubushobozi bwo kureba umuntu arimo avuga ikintu nkahita mbona ko arimo abeshye par experience sibyo bavuga nari kirya nkuru rikara arimo avuga ni igihuha ntayihari urumva ubwo bushobozi ndabufite wenda ku kigero cya 80% bikaba byo cyangwa ku kigero cya 20% nkasanga wenda akamproving arongo ariko mfite ubushobozi bwo kubibona ariko iyo numvise abantu Rayon Sport bavuga nakwibuka ko abantu batiga sezenye zirashize ibyo bintu byo babeshwa bikarangira ekipe yabo idandabirana ariko ugasanga ntibashaka kubibona kubera ko rimwe na rimwe urabumva amarangamutima aba yabatwaye nta nubwo nabarenganye ariko icyo ntemera ni solidarite negative Regis kuki atu atemera iyi komite ya Kiyovu ije sibyo nanjye nzagira igihe cyo kuyivugaho ari ibyo nemeranya ijana ku ijana na Regis ariko kuki umuntu mutumva kimwe ibintu ahita bumwanzi ahita bahaduyi ahita bumuntu wo kugirira nabi ese ubu igihe mwahereye hari ibyo mubona mutemera wenda kubyo umuntu avuga ubu koko ntacyo murabona kigaragaza ko nta wundi mutima mubi ari ugushakira ibyiza Rayon Sport ubu koko nta gihari uhereye izinduru zose igihe cya Sadate kugera ubu mubona hari urundi rwango umuntu yanga Rayon Sport cyangwa umuntu akeneye Rayon Sport ihatana ishaka gutsinda perezida wa Rayon Sport nahoze mubigarukaho rero tayemusohora yumvise ejo bundi namukurikiye ikiganiro cyose ariko nagize agahinda gakomeye maze kumwumva kuko ibintu yavugaga yabivuganaga confidence kuko ukabona arashikamye ariko mu by'ukuri wabiyanariza ugasanga bimwe muri byo birababaje ariko ugasanga arakonfirma ibintu duhora tuvuga hano abantu bakumva ko ari urwango narababwiye nti s'il vous plaît ntihazagira umuntu urenganya umutoza wa Rayon Sport ntihazagira umuntu urenganya namenye Patrick umunyamabanga wa Rayon Sport Rayon Sport ifite ikibazo cy'ubushobozi nta bushobozi ifite bwo gupachesinga umukinyi ikamugura nicyo kibazo cyonyine ifite ntabwo ifite ubushobozi ikibazo cyo kuba yahitamo tara nziza ntabwo ifite ikibazo cyo kuba yazana umukinyi mwiza ifite ikibazo cy'ubushobozi buriya abakinyi ni nk'abashinwa urana mu bushinwa barakubwira bati ufite igihumbi turakubonera telefone yacu telefone y'igihumbi ufite miliyoni turakubonera kandi bijya gusa
kandi bijya gusa ariko imwe wavugira ko ikoresha iminsi ibiri igahita ipfa indi ikaba yakora imyaka n'imyaka no kuvuga iki ubushobozi bwawe nibwo buguha umukinyi wifuza niba perezida wa Rayo ubuga yaricaye kuri mikoro akavuga ati Abubakar Mugadam wagomba kutujyana mu matsinda yaziyubuntu so kuba ngo twamuhaye make oya yaziyubuntu twabwiye umutoza ko dufite ikibazo cy'ubushobozi aratubwira ngo yatubonera umukini udafite icyo asaba araza avaho twazanye Kadimu Ndiaye umutoza muzanira ubuntu sibyo twazanye bariya batakabumbera bavuga witwa Gogo witwa Gomis bose yarabavuze bose n'ubuntu uwo ni president wa ekipe sibyo yavuze abakinnyi nka batandatu aravuga arashimangira ati kubera ubushobozi twabazaniye ubuntu Rayon Sports yageze kuri urwo rwego ryari kuburyo igura abakinnyi batandatu b'ubuntu kandi bakayi abareyo bahari buzuye igihugu ko bababwiye bati mugurogera ntibamuguze ubu abareyo barashize nta bakiri mu gihugu kuburyo bagura abakinnyi batandatu b'ubuntu ngo baje guhatanira igikombe ibyo wabibabwira ngo wangareyo ubu koko mwari mutegereje igikombe cyo kuba cy'abakinnyi batandatu b'ubuntu n'amatsinda ariko n'amatsinda none se reka mbibarize umusaruro Rayon Sports yagize uhwanye n'abo bakinnyi yazanye ahubwo nta kwitagize nubwo bayirushije amanota 10 nanga ariko yabaye ya kabiri sibyo ni Rayo nyine ntiyo zina niryiburira uwo ari we wese wambaye iyo jezi ya Rayon Sports byanaburira nyine uko amakipe yandi yari yarapfuye Kiyovu ntiyahembaga mezi hafatandatu ikigali yari byarangiye yari yagiye kandi nabo bakeba agatsindagira akabubwira ngo tactical master master yari matsindwa match 15 muri saison akabubwira ngo mwagize saison nziza ngo mwagize saison nziza akabivuga akabitsindagira ibyo rero ni arrogance yo kuba urwego ariho uyu munsi nta accountability donc ntagarire de vabre imbere y'abafana ba Rayo ntawagomba ntawafite icyo agomba urumva kubera iki afite abantu b'amafani krebebe urumva ni abantu bahoze ari abafana batoya ubu nibo bafite ijambo ku ikipe nabo kurekura iryo jambo ntibabishaka kuko bazi neza ko haje abanyamafaranga bavugisha amafaranga bagura abakinnyi icyo gihe wewe ntabwo uba ugifite ijambo ku ikipe abo bantu rero bafite bamuryamyeho bose arabafite agerageza kubabungabunga uko bishoboka abo bitwa ba president ba fan club badashobora guha ikipe ibihumbi 10 ku kwezi kuko fan club nyinshi zikoteza ibihumbi 100 ku kwezi ubwo ni bibiri kuri buri muntu abarimo abantu bangaye muri fan club se nkani 50 50 ubwo ni bibiri ku kwezi sibyo ku kwezi nta kipe ibaho uhabwa ijambo n'ibihumbi 200 cyangwa 10 ari ikipe y'abafana bivuze iki rero bivuze ngo aba bantu bo mu president of fan club ari nabo bagize iryo tsinda rinini bakora izo mobilisation zo kugerageza guproteja ibidahari ni ukubera ko bazi neza ko batoraguye batunamye bisanze RGB yabashyize ikipe mu maboko yabo batazi nabaho biturutse babizi neza ko badafite ubushobozi bwo kuyitunga urimo urabyumva so igihe kirageze ngo ekipe y'abafana ekipe abantu bakunda ari benshi ishyushye umupira w'u Rwanda iryohe ive muri siyasa ive mu gipindi ive uko n'ukuri nzavuga uko kunyangira cyangwa uko kunkundira reka mbabwize ukuri Rayon Sports mu myaka 30 ishize ifite ibikombe 6 ibyo nibyo abantu bakunda kuvuga nkabyumva nkaseka ngo ari kubundi ngo ibyo bikombe bavuga ngo ibikombe 7
mu myaka 30 ngo nubundi ngo ni buri myaka ngubundi ngubundi ubwo ngo batwaye ibihe bikombe eh riri ibikombe birindwe mu bikombe 30 kuramo imyaka kuramo seze 6 zishize za sadate na retired si seze 6 sibyo ubwo ntiyasigaye sezo 24 muri sezo 24 ibikombe birindwe ukoze imuza ndengo ni ibikombe bingahe si igikombe ku myaka 3 Rayon Sport ikipe y'abafana itagira hikura y'abantu bikoraga mu mifuka ubwo murumva exploit yo gutwara ibikombe 7 mu myaka 24 uhanganye na APR ifite budget itajegajega igura uko ishaka ikomeye uko ikomeye sibyo ifite imbaraga zose wakenera kugira ngo utware igikombe ugashobora kuyikura mu ntoke ibikombe 7 bya championa atira ko yabigerageje umwaka umwe ntayihari police maze imyaka 20 bishaka yabuze inzira inyuramo ngo ibone kimwe iki kimwe rukumbi nyuma ya genocide yakorewe abatutsi kuva genocide ikorewe abatutsi ba ngo respire 98 yaragitwa 97 yaragitwaye 98 yaragitwaye bya championa hashira ine 2002 yaragitwara hashira 2004 yaragitwara yongera kumara indi myaka irenga 99 yamaze imyaka 9 ari ku forward iyo myaka 9 Rayon Sport yamaze itwara igikombe reba ngo habaye impinduka zingana kuva 2004 kugera 2013 byibuze imyaka 2 kuberako bashakaga ibisubizo baragitwara barahatanaga bikanga umuntu bakamukuraho bavuyeho bose bamunya bagisha barirukana ba contact araza koraho bose baragerageje ariko ifuvu APR yari ikomeye ku rwego yageraga muri kimwe cya kabiri itsinda zaza Marek iragendera komera ibikombe kugera 2010 gutyo byari bigoye cyane ariko nabwo barahanyanyazaga bagasohoka rimwe na rimwe bakagerageza uwo byanze akavaho akajya hundi ntabwo umuntu yaje ngo amare imyaka 5 asaba indi ne yo kuza kubatera igipindi no kubareba mu maso gusa nta kizere gihari sezitaha ndabateguje dora hondi Rayon Sport ya Jean Fidèle niza mu makipe abiri ya mbere ntizaba ari sezo ya 5 kuko umwaka ushize ikibazo Rayon Sport ifite si imiyoborere mibi ya Jean Fidèle si umuyobozi mubi ibyo ndabisubiramo narabivuze si umugabo mubi nk'umuntu ariko my friend wicaje abo bantu batwaye ibikombe 7 muri Rayon Sport bya championa nakubwiye ngo police ifite budget idajegajega imaze imyaka irenga 20 itarabona kimwe rudori iki kimwe wicaje abo bantu bashoboye gukura ibikombe 7 mu nzara za APR muri iyo myaka buri umwe yaguha experience ugasanga kubiye inshuro 20 ibyo uyu munsi Jean Fidèle akora kugira ngo abe yatwara igikombe cya champion ni ukuvuga iki Rayon Sport itubakiye ku bantu bafite amafaranga bayikunda ntizatwara igikombe cya championa dora hondi nimushaka niba mumushyigikiye koko ejo bundi muhindura itegeko mumwongera imyaka 10 azayimara atwaye igikombe cya championa nabirahirira kubera ko igikombe cya championa icyo bisaba ngo ugitware ntacyo yabona nta mafaranga yabona yo gutwara igikombe uwe nk'umuntu nta nubwo watera nkunga 2-3 bagenda baza AS group bazana miliyoni 50 miliyoni 70 batwara igikombe cya championa ahondi hano Kigali ntago bizakunda igikombe cya championa gitwarwa n'imbaraga ziri collective z'abantu utazi naho baturutse bakunda Rayon Sport mu gihugu hose bahagurutse bafite ubushobozi bakabikora prime kagera kuri 200-300 kuri match bagahatana n'izo kipe zitanga iyo prime nazo bakayitwara igikombe ntago Rayon Sport ya prime y'ibihumbi 30 izatwara igikombe cya championa kandi Jean Fidèle nk'umuntu iyo prime ntazigera yibona uyu munsi score ubwayo internet ko mbona yongeye ihise yongera yongeye naka kanya rwose ni bombe ingahe bahise biruka Wese zitayiteye amatsiko no gutegereza
Magnifique atubwire niba yagarutse. Yagarutse. Icyo navugaga. Icyo navugaga. Abafana ba Rayon Sport. Niba mukunda Rayon Sport. Nk'abakunzi ba Rayon Sport. Iyi myaka ine irahagije ibyo ndabivuga ntari indimi. Igihe kirageze ngo mushake plan B yo kureba ko ikipe yatwara igikombe. Mu matora yo mu kwa 11 si ngombwa ko ayo matora agera, simbyemera ibyo. Amatora yo mu kwa 11 ubwo abantu ubundi baba bakunda ikipe yabo. Iri hafi igice cyacu. Fazare, igice cya Fazare kiba cyenda kurangira. Ubwo kunda zaba yaraguze abakinyireje azaba yarakoze recruitment ibintu ahubwo icyo cyo mfite impungenge ku bantu bazamufasha ko nta ba vice president afite nta kigimba numva afite nta nabyumva buryo nawe yemera kubyikorera na yes jo amaze kwideclarer ko atazabisubiramo bya yemere gukomeza ya shua yari declare ryari se yari declare ko nyine ikintu cya transfer iyo no yavuye mu bintu bya transfer uko rega niho kibazo cyonyine izina namenye Patrick bivuga byanduriwe byandurijwe kuri transfer kandi rimwe na rimwe abamwegereye bavuga ko atanagize mu ruhare rw'ijana ku ijana transfer karenzere kanaze tumuhe iminota 5 yanzure kuri iki kintu kugira ngo utujyane muri za transfer amakipe ndabona bitoroshye byatangiye kugura dushimire zone fitness abantu ushaka kota sauna nziza ihumura ikeye mujye mujyana hari isuku koko sauna n'ubuzima yo isanze ahantu hazima nayo hano muri zone fitness kuri feruje zo kugasasira mu mujyi harabura naho abantu bakorera gym hari gym nziza ifungura saa 11 za mu gitondo naho hari depo hari ahantu hari depo kabisa itumanukamo hari parking nini imodoka yawe uraza ibifite sekirite nta kibazo ukazanuka kofi ikintu cyose cyo kunywa urakibona nibyo ariko abana nibava ku ishuri muze kuba kubita kasa na juice yo mu gakombe nibikeri bitatu troisa yonyine troisa top milk na mata dahenze ariko meza pe didozi abantu bana barazizi ariko abantu bakunda icyayi namwe mujye mukoresha icyayi kirimo amajyane ya sante tangawizi sante tangawizi hano zizo zihari ubundi muze kwibuka kwisohokera kuri Esperanza wakora yo komanda abantu bafite ibirori mujye mu booking hakiri kare kugira ngo bazabakorere delivery hari akwirebero kuri Esperanza abafite ibirori hari bibahabera ushobora kuhakira abantu benshi bitewe n'umubare bafite parking ihagije ariko hari n'igihe ubusanga ushaka ngo babijyane ahuri muhamagare none nimero 078 iyo ni ibiri nitatu by the 0783 5171 8 5 5 7 1 twemo tuba tukubita iminota itarenzi 5 usoze kuri iki kintu kuko njyewe ibyo waruvuzeho hari ahantu hemera kubyira imyanya ibiri byo byashoboka ko yaburamo ariko nk'eshanu yazizamo kubera ko impamvu ndi kubivuga mu nyumve ikipe nyinshi zirapfuye uyu munsi Kiyovu iri mu nzira imanuka ni ukuvuga ngo iri ahantu ku manga nzagira igihe cyo kugenda mbigarukaho n'ubu dore umuyobozi wayo akimara gushyikira ubuyobozi yahawe n'ababumuhaye tuzabigarukaho yahise yigira o Canada asiga wa musaza Karangwa wari waje kuvuga ibi Karangwa yari arangaya muri studio arimo bivuga ibigwi tuzongere tumutumire yongere abyivuge araha no ari ku bintu tubiza ari ibintu biri serie cyangwa gifite arimo na anniversaire ni nkuko ushobora kubuziho umuntu icyasha ariko afite ubukwe ukihangana ariko akakivuga ibigwi nabonye mu bukwe niho abantu bazana ibisekuru bitari nabyo umuntu akakubwira uburyo akomoka kwa Kigeli Ndabarasa byazamutse byageze gutya bitari byo ariko kwihangana tuni mu bukwe ndashaka ngazagaruke hano gutyo ariko icyo navugaga Kiyovu nibizabidahari kuko nibyo mbona niba nareba nabizanamanuka kuma uriya mushinga w'uno mugabo yazanye ngo kwicarana n'abantu ngo niwe mushinga yazanye uyu wa cyo David ngo urumva ngo nzica ngo nzi ngo ndashaka kwicarana na FIFA ngo ndashaka kwicarana ngo n'uwo mukinyi na manager we ngo tubivugane kwicarana si umushinga zuke muri bibazo niwe mushinga ubu ngubu ayimirije imbere kwicarana n'abantu ibibazo ngo babiganireho
iminsi iri kugenda basigaje iminsi 30 ko bizasohora no kwezi kwa gatandatu Kiyovu niba nabi ubu ngubu club licensing basigaye bayakira muri system ya federation ziri mu kuvuga ifatanye na FIFA nibyo ugomba kuba wujuje bapfa kuba kubona muri litige bakabikwangira ubwo ngiyo genyi barankidahari mu rugamba kwanza nta mugi Kiyovu sivuba ha rwose abivu muca abari mwari mwarakonje kera mwarigire mu bindi mwe musubiye yo nubundi bongera bagiye gukora igiye kizongera ndakigere mwongere mu vibre nta nicyo mbifuriza Kiyovu nabwiye ko ari ikipe kuva na kera niyo ikipe ubundi nabayeho ntinya kuko ari ikipe kubitape yaramashanyarazi niko ari byandi bya kera habaye yari ikipe y'ingome nta mikino ubwo rero iyo ntihari AS Kigali nayo kugeza kakanya ni nkahidahari Shema Fabrice n'umugi bafite ukuntu babanye ntazi bisa nkaho abameze nkunanizwa ariko nanone tabivamo nawe ntago buramenye deal ziri hagati ya gahinda k'inkoko kamenwa ngo ni nkike yatoyemo n'ubizi nayo ni nkahidahari nisizo zatangaga kazi izindi tutabeshyanye byazigwira nizi zamukura igenderangwa karere ngo karayihembera ariko tukaburisho ko nayo izazana bataka bameze nkaho ndi wizanye nk'ibyo twavuga bya Rayon Sports sira wandabaga ngo urumva ngo poko yamubwiye ngo genda ngo bazagushakira inzu bamo baguhe nk'ibihumbi 500 byo kwinstara uguremo matera n'ibindi bintu n'udusafuriya wenda atariko umushahara bazawukubonera abo bakinyi nta gikombe nyine baguha nibyo twavuga urumva mukura nayo ntabwo bavanga izanye byandi by'amahindura yayo nyine igenda ro ka kadeni kayo ikihagaraho kigabo ntihasebere kazirwanira imyanya yahimbere y'urugamba izindi kubona ikipe nko kumusanze yari yabikoze ikongera ikaza ari ikipe yo mu karere byashoboka ariko izo ntabwo wari izo kubara mu rugamba bivuga ngo rero na yaperi na polisi zizaba zihari tutabeshya n'indi yagomba kuvibra n'ikiyovu icyo rero navuga gusoza mwari munyemereye minota ubu igikurikiyeho ni ukugerageza gukora kampanye yo kwereka abantu ko Rayon Sports sezo itaha izaba iteye ubwoba izaba ari ikipe ikomeye cyane sibyo amazina yose uzabimva bayavuga umuntu ntatinye kuvuga ngo onana ngo azaza muri Rayon Sports umuntu akabivuga pe barabirafuka se yes nabo byumvise president bigarukaho onana urwego agezeho na president yari ivugiye onana nawo gera onana ngo onana ngo rwose twaganire ninde suga na nohembwe 1900 ninde bivuze ngo Rayon Sports ngo baganye nabo byumvise muri president oya aho ndaza kongera mu byumvise hari gice ntumvise kimwe kinyuma mutaza ko musebye mari oya birahari kanaronye ni bivuze ko nana bamwashyira ni nkuru ziranditse hose baramukoko utinze kuronana na Ogera ni ukuvuga ngo nta kintu abantu bazatinya kuvuga ku ikipe y'abafana muri Amerika bazakubwira abo bashaka bazakubwira ko byacitse abatop scorer njye hari nabo mbona nkabona ni ibintu barimo bubona rwose ari ibintu barimo bishakiraho live bakabihimba bakabikubitaho kugira ngo byivuze abareyo basunika iminsi ariko nabo barabikunda barabikunda pe ibyo barabikunda kandi nanjye na ngende ibona se hari ikibazo hari ubwo berega bariya bari inosa abafana bari inosa bahumva niba turi kuri mikoro ibyo tubabwira kameme twakabaye tubifiteho amakuru ahubwo rero ko nabonye gusize ibintu magnifique iyo abari ku ruganda izo gahunda nizi harabo zihure n'ikipe ko muna ari na baro internet iriho iriho pe iriho icyo mvuga rero ni iki ndashaka gukurira inzira ku murima abafana ba Rayon Sports hakiri kare mbateguze sibyo Rayon Sports izaba ari ikipe yoroshye cyane muri sezo itaha mushyigikire rwose umuyobozi wanyu nta wababujije niba mumukunda mubona ekipe arimo yubaka ngo amaze kwishyura miliyoni 800 z'imyenda arimo arakura ikipe mu myenda no mu bibazo sinza hano yayishyuye sindumva umuntu yayishyuye muzamfasha ntabwo wemera ko yishyuye miliyoni 800 avuga ko muri miliyoni 800 yishyuye 800 yamaze gukuramo kimwe cya kabiri cy'ayo mafaranga kishyuwe nde
ibuka abantu bari babereyemo amadeye kose iri akora ikipe y'abafana sikora amafaranga y'ikipe yabo bazampe detaye ambwira ati miliyoni 400 zishyuye aba muri sport ariko ambwira ati mbariza kare ntumvuga izina ati rikare mbabarumbarize karenzu koko ritadi niwe we nyiyoboye Rayon Sport yacu nabi cyangwa situation bayimuhayemo nayo naho misekerarwana none abandi ibikombe ariko ingaruka zabyo ariko n'umuntu wavuze ngo Terseka fa wibagiwe bakuye hanze amatsinda bayibagiye muri bya hari ibintu gutavuze ibyo sinabijyamo none twavuga champion kuko niyo kenshi bagaruka ese wagira ngo retired nawe yongera amadeni kugira ngo abone igikombe ariko amadeni ni igihugu gifite amadeni igihugu cyacu ntabwo gifite amadeni amadeni abuza abantu kwishima ngo nuko bafite amadeni amadeni arishyurwa ubuse revenue Rwanda revenue siyo rifitiye siyo rero yari ifitiye umwenda munini ntiyafashe mwanzuro nandi makipe yose kayasonera ubwo uyu munsi ngo rero yishyuye amadeni ko revenue yasoneye amakipe yose muri championnat amadeni muve mu bipindi murebere yari tariko murebere yari tumvuga mu ikipe yacu koko ubigiye guhatana ku isoko score yatanze miliyoni 100 sezi muri America tishize reka ngo uhurugere njye menye makuru rimwe na rimwe nabantu batekereza ko abantu baba bataza sibyo score yahaye Rayon Sport miliyoni 100 za recruitment muri mercato ishize atari muri budget babageneye atari muri budget babageneye ngo ni extra ariko mukuye baha bari bababwiye ngo urabona Rayon Sport yagize sezon mbi sibyo twibwe nka score turashaka Rayo ikomeye sibyo igiye gusohoka sibyo isohoke ikomeye tugiye kubagurira abakinyi batatu byibuze umwe azabagura miliyoni 30 uwo make notama abedi bakavuga amazina amwe namwe bacu bavuga amazina nka atatu muhagira ngira ngo niba nibuka neza bavuze amazina score yasabaga Rayon Sport kugura mu mafaranga bahawe nk'ikipe igiye gusohoka urumva ayo mafaranga Rayon Sport kubera ko nta bundi buryo bwari buhari bwo gukora recruitment ya mafaranga yaragenewe abakinyi batatu kugira ngo Rayo ibone abakinyi bakomeye amafaranga yarafashwe agurwa abakinyi barindwi b'abanyamahanga ba makeya sibyo muri yandi yaragenewe umukinnyi umwe ukomeye ni ukuvuga ayabaga agenewe umukinnyi umwe yaguraga abakinyi hafi batatu urumva kubera ko ari bwo bushobozi bwari buhari amafaranga yonyine yashoboraga kuboneka nayo ya score yakoze recruitment abandi n'aba bafana biguriye ba Ogera urumva kubera ko ubuyobozi Rayon Sport ifite ntibwagura umukinnyi ni ukujera ayo ya Sport kwibaza ubuntu bishyuye batarimo hajya ati warekaramaga umunsi ku wundi abatagira ibwami kweri miliyoni 400 yavuze ko muri miliyoni 800 bishyuye mu kimwe cya kabiri cyangwa ni uku gusonerwa na revenue wenda bise kwishyura bazatubwire ni ikipe y'abafana hari abafana bayikurikirana bayizi kuturusha atubwire bati dore turabiza amakuru uko ameze abo baperezida wa fan club ntibahabwa za raporo presentation izakozwe ejo bundi inyanza nibatubwire bati score mudabona nasinye n'igikombe cy'isi cy'abavetera muhanga uri kubaka kanya turi kuvuga ntago yabura mu score ntago yabura mu manifikara yafite amafuti yani platform nziza cyane yo kugaragaza ibikorwa ahantu hazaba hari Ronaldinho n'abandi bare Jean de Score ne yatangwa icyo rero mvuga abafana bariyo twababwiye solution hano bemere basaba inteko rusange basaba impinduka mu buyobozi hiyongereyemo abantu bafite amaraso bafite ubushobozi ibyo niba mwumva ari igipindi ari abadukoresha ari abafite inyungu zabo bashaka muri Rayo mwumva ari ibiki nta kibazo biroroshye komite yanyu nikomeze ikore irekrite ikore sezitaha uyu munsi nta gipindi gihari nta mukinyi uzabwira ngo ngiye gusohoka nta mafaranga muzaganira nta kindi kintu gihari nta yahari score nizo miliyoni 100 ntazizata nta wababwira Super League se ntuzi ko mu bintu mu binyoma byari biharimo na Super League sezishize
ni ukuvuga ngo nta mafaranga score izangira gutanga ya recruitment nayo uyu mwaka no mu nama ubushize ikimenye none bivuga ko kuko mu mafaranga nubundi leyo igombaga na score mu masezerano batangiye kurya amavance kuri sezita avance za nke yose ndakubwiye ngo score na mafaranga izatanga no mu mwiherero Jean Fidel mu mukinyi umwe yavuze company izamugura shora kuba ari ibaherutse gusinyana ntago yigeze avuga ati score izatugurira abakinyi kuko arabizi neza ko score yamubwiye ko nta kintu kitwa recruitment n'igiceri cy'ijana score izatanga nta muntu ugeze umva Kenzimana afite ntibazababeshye nta muntu ugeze umva ikigano Kenzimana yakoze oya nawe yese yagikoze ejo se nawe nta mukinyi score za nka yako bikaze kuvuga rero bave mu bipindi kose ntabwo babujije bemera ibyo bemera bashyigikira ibyo bashyigikira ariko bamenye ngo Rayon Sport nta bushobozi izagira vuba aho gutwara igikombe nta mpinduka zibaye bigumaniye ubwo buyobozi bwayo bahawe n'inzego za leta n'umuyobozi n'umuyobozi umwe kuko naba vice president bahari nta bande n'umuyobozi umwe n'abatinyiye biyakire uhabuzeho n'umuntu kose n'ubwo bashyira by'agateganyo inyo kusanye za ba filime Erika iyo umuntu w'umukunzi w'ikipe atangiye kukubwira atari ko bo niwe atubu Jean Fidel niwe wayoboye ikipe nabi wenyine iyo ni statement ibi iteye agahinda ku muntu ukunda ikipe kuko nta muntu wishimira ku ikipe iyobowe nabi iyo batangira rero kwakira ngo ese niwe muntu wenyine wayoboye ikipe nabi ukanabyandika ntabikwandikiye arabinyandikiye biba bibabaje ni ukuvuga ngo uba wamaze kwakira mediocrity wamaze kwiyakira kuvuga ngo azakora ibyo ashaka nta kundi ariko ubundi si uko umukunzi w'ikipe yakabaye abaho umukunzi w'ikipe y'abafana yakabaye ahoza pressure ku bayobozi bayoboye ikipe ye kuko niba hari n'abayoboye nabi ntawayimaranye imyaka ibiri ayiyoboye nabi umurugero umwirutu yayirengeje imyaka ibiri biramunanira arakomeza undi amazi ine ayoboye nabi ariko abantu baracyadefanda yari afite agahinda kenshi ari iniguye murakoze rwose reka tumukupira aha hamwe na Forte Bet mutsindire amamiliyoni na kakanya mu betting mugure Real Madrid kugitwara ku 1.70 muri Forte Bet bazakina kuwa gatandatu score twavugaga turimo gusinyana nabo n'igikombe cy'isi cy'abavetera hariya mu nzove rwose ku ruganda ni byiza igikombe cy'isi cyo cyatangiye guhumura tukaba kumwe na Radiant yacu ni ishami rya Radiant rifasha abantu kuzigama amafaranga akagenda uyabikamo uyakora kuri mobile money yashyira buri munsi ugashyira akantu uyakoramo mezi atatu yarabaye menshi nk'ikimina nawe ubwawe akanyenyeri gatanu gatatu rimwe urwego tukaba kumwe rero na nzuri business umuntu ufite inzu ushaka kuyigurisha cyangwa kuyikodesha n'ikibanza ubwo birajyana n'ibindi bijyanye n'imitungo itimukanwa udashaka ko hazamo abakomisiyoneri binyuza ku rubuga rwitwa wayeshata.nzuri.rw uko bikora kose barabikwereka no ku rubuga biriho ndetse na nimero za telefone arizo 0728437 97 reka yes. Niwo ubu ngubu niwo ugezweho na Samira unyanyagire ukubita utabewano ubangura kuri transferi kugira ibihuha byazo ariko nibura igihe uba uri hafi yabyo hari ibyo rero uza kugwira abatoza ariko hari ibintu bwabaze gukreatinga mu banyarwanda ubundi igihuha nimwe muri types za transfer nta transfer ibaho itabaye igihu itabanje kuba igihu itanuganuzwe ntago bibaho kuri ntituzayite igihu hano tuyita binuganuzwe yego kuko igihuha sinzi kuri abantu babyumva noneho izi confirm si. Confirm ariko izi nuganuzwe ni rumors nuko ngo nta kipe ibaho ku isi ishobora kuza ngo ibyuke na Arsenal tivuga ngo uyu munsi tuse twishyura hariyo transfer uzise bibanza kujya mu biganiro abagenti bakintervene hari umukinnyi nkunda cyane uyu mukinnyi wo muri Newcastle mwataka numvise muvuga nkunda ukuntu akari kuri imbere y'izamu Alexander Isaac ubwo rero ndajya mpereza magnifique
umukinnyi muhereza amakipe yumva hari icyo yamufasha ahita atangira kumuvugisha tugiye guhera muri polisi nzi kugiye kuvuga transferi nye turazigeraho kuvugisha umukinnyi yego kumuvugisha kuko ari abakinnyi barekuwe amakipe atazi ko bari ku isoko magnifique twagiye wa mbere abakinnyi barekuwe barekuwe nande na polisi biro officier bagiye officier babonye retire rwose batakiri kumwe na police fc umukinnyi wa mbere warekuwe ufite n'amasezerano yarasigajemo umwaka umwe abari kuri YouTube channel yacu ya Fine FM bamaze kumubona magnifique wamubonye yarafite contract ubu ntirimo afite contract basheshe bayiseshe baramubarira yes baramubarira uyinwe wa mbere ubwo abadukurikira kuri Fine FM kuri YouTube niwe wa mbere bagiye kumubona niba gutangaje umbwire ka gutangaje uramuzi mugenzi bienveni yamaze gusezererwa n'ikipe ya polisi mugenzi bienveni shwa mugenzi bienveni abapolisi bisize urusenda mugenzi bienveni kabisa ariko n'umuntu arimo umusabira kujya mu mpfube cyagiye turimo dukora impfube ni wowe kuzi ko ari sabura tumuvugaho kuko ntabwo yabaye umwanya wo gukina reje mugenzi bienveni rwose umwaka yarasigaje umwanya wo gukina ntabwo ari ikintu kiba kiri granted ku mukinnyi kiraharanirwa uragikorera nose bamuzane bo ba Peter bazana ba Moro niho yagombaga kwigaragariza byari bigoye afite abantu babonye mugenzi bienveni arimo kwigaragaza muri Kiyovu yari yubakitse niko ntekereza ari we Kiyovu yagenderagaho arara yagenderaga kuri muri Kiyovu niho yagiye mugenderagaho ahubwo yayigenderagaho oya yarahetse ndakubegere mugenzi bienveni ubwo ikipe ziri redi ubwo agafaranga bamaze kukabara kose kukabara rwose mugenzi bienveni next year ntakiri kumwe n'ikipe ya polisi uyu aba ni abafite amasezerano bamaze kuregura undi mukinnyi wa kabiri wari usigajemo igihe cy'umwaka umwe nawe bamaze gutandukana nawe ariko uzamuhe gasopo bya bintu ndamubabariye inde mugenzi bienveni mu mwica birabibamo simbivuze urabizi urabyibuka muvuga ndetse tusuhuza abantu bo hakurya i Burundi ngo bigende gute na hano hepfo ntabwo ubyibuka ya kampani twabizi yego natabireka buriya se nawe cyane ntabwo nari mbizi cyane ndakubwiye ngo natabireka bizamwangiriza kariyeri burundu kuko bira na addiction iyo biko bigenda bizamuka urangirika mu mutwe okay ubwo bakimwe n'abandi bakinnyi bakinye akadege kakayarya kakayamara muri polisi ubwo se kitavuze niki oya bijya guhura nabyo ariko kadege ko urugero utanze rw'akadege uri umukinnyi ikonsante kuko wamaze kugeraho uraguruka mugenzi ntiyafasha reyo mugenzi ntiyafasha reyo kujya afasha ahubwo asubira muri Kiyovu cyangwa Kiyovu yakwifasha kuko nayo rega ntabwo Kiyovu ariko tansiyo ubwo transfer bizaterwa nuko bizabyarangiye tuzabigarukaho twitonze undi mukinnyi wa kabiri umaze gusezererwa muri polisi wabonye retire rwose wari usigaje mu mwaka umwe n'uyu nkubana Mark yarantenguye umwana yarantenguye Mark ntasoje akinara asoje akinara ariko finali y'amahoro ariko hari ukuntu ubona umuntu umuntu ubuseriye bwaragabona uzi kankubana kari muri gasogi ukuntu kakubanaga kicaje ya mwini saru w'umurega akarusha ariko kamurusha we bantu ububingo akajya gatera za santere zicyaye rimwe n'ibitego bikajyamo harimo na cya kindi yanze wa musifuzi Saidi ntabwo ubyibuka nkubona Mark yari agiye mu bigare nabyo ntaza kuvuga hano ariko aramerita kugenda iyo ugiye hanze y'ikibuga bano bantu ibintu bakora hanze y'ikibuga bavugwaho bakora biraba bibabaje kubona Mark nawe azize kwa kantu k'intoki ebyiri ebyiri oya ukamufatisha intoki ebyiri ntose ko ari twinshi tubwire undi mukinnyi wa gatatu umaze gusezererwa muri police fc kabisa wari ukifite amasezerano n'uyu mujene yaje hari ibyo benshi batekereza ko ari byinshi azahindura ariko ubwo nawe amaze kwerekwa umuryango nyamurango Moses wari wagize sezo nziza muri Sunrise simuzi we ntabeshye nta kintu muzi wo hanze ntabwo muzi nyamurango akina muri Sunrise nk'umukinnyi ariko nta
Ase muri polisi ni mikino yakinnye mirabarika. Imikino yakinnye muri shampiyona. Rero ibi biri kunyera ubwoba. Ibi bintu impamvu biri kunyera ubwoba surabizi. Nta gihindutse nubwo ntemeranwa na polisi kugumana umutoza watsinzwe match 15 muri sezo ntacyo wamwimye. Ariko ikigaragara apari ya polisi kwa kunitwa ngo bazahindura DNA yabo irimo hari kudatwara shampiyona kumva ko bari banyuzwe ni ikimenyetso cy'uko polisi seze itaha izabifite intwaro za nyazo nicyo bishatse kuvuga ko intwaro zizaba zihari bishaka kuba bigiye guhindura isura nyamurangwa se nabonaga ari kare nabonaga bamuru niba ufite discipline nzima ntagazaza nyamurangwa pe ntacyari na mutoya ntazabura ikipe nyine ajya kubamo ubwo aba nabaki bari confirmed umukinnyi wa kane confirmed amaze kwakira retre imurekura muri police fc n'uyu nguyu kuvuze ngo aratunguwe bita turati imana anje utunguwe niwe mukinnyi rwose wa kane umaze kubona retre imurekura muri police gukora isuku muri police fc abo bafite amasezerano abo bari bafite amasezerano ubwo aba nabo amaze kubona retre nyamurango igire Chuti Dominique Savio kapiteni ariko yamaze kwakira retre imurekura muri police fc ibitego bye bitatu mu myaka yose amazemo ariyo ni bitatu cyangwa ni bitatu moyo ni igitego kuri sezo se abundi mazemo imyaka ingahe se yagiye mbere ko bidahari bitatu gusa se amazemo imyaka yagiye mbere ko bidahari cyangwa ni nyuma kuva muri apel ningahe amaze imyaka ingahe muri police kugira ngo tugabanye ibitego yatsinze ejo ineshe mutu urabizi jagere ariko se si muri covid si muri covid ni muri cyagiye muri covid ahubwo ariko yarasoje yarafite umusezero kuko ni gihe we yarashoje ariko gihe kapitene kapitene rwose ubwo ba ni confirmed rwose ni babanze kwa ngo babonye nyine kumwongerera uzamumbwirira ngo rejise yaravuze ngo wishe nta ririrwa ariko hari abantu bagenda bakajya muri comfort zone ibintu ntibabone ko birimo kubahindukana bakavuga baturumva tuzakomeza duhembwe nabo bagiye na pressure ba muri police reje nabo bagiye oya hari nabandi we nabatiye amaretre confirmed nyina barekura rilize bavuga ati mwishakira handi ntago tukiri kumwe Osborne ararokotse Osborne yarokotse Osborne yarokotse Muhajiri ararokotse Muhajiri ako Muhajiri arasoje bamuhaye miliyoni 15 ku myaka 2 avuga ko atarabuga ubunyo atariyo mafaranga akwiriye barangira ati ni mutakwiriye bamuhaga 12 ubundi ku mwaka umwe ariko barambwiye ati kubera umusaruro urabona stangiye gushiramo 15 n'ubuzima n'amavuye mu kanya amwiru amusoro muri mashe bongeye 6 kugira ngo noneho bibe imyaka 2 kandi ku mwaka umwe bamuhaga 12 Baramubwira ati wazemera nago wawe wazemera uri muhaje niba ku mwaka umwe polisi igweza 12 bongeye 6 kugira ngo ugiye ku mwaka muri iki gihugu ubwarungira yuri indege ya Dubai reyo reyira mu kubita vene muri mu myaka 2 mu myaka 2 yazimo 20 yazimo ha kandi muhajiri kuko amazi imyaka 5 arakaye buri Amerika toba mugura muri re ariko bikarangira giye muri police yeah muhajiri nyamara ya muhajiri n'ibyo yifuze yamuvuzeho iki ko nzi ko mubajijeho kujya muhajiri muhajiri ko nduva yamuvuzeho yavuze ko atamukeneye muri reshe yabwo na chef ndumva baramubajeho erega bawona na yavuze ko baganiriye cyabaganiriye bikagenda neza baze Muhajiri urumva we yarabwiye ati yarayanze baramubwiye ati juza yashakira ari ku meza 15 y'ibiri none se ntagiye bazayakuraho bakayanura ngo natinda confirmed nanura urabizi imvura igiye kugwa ukanura ikintu warashyize ubwo abandi aba ni abakomakomeye abandi ndagenda mbasoma ko nabaki barenga 13 polisi imaze kurekura urumva ni polisi nshyashya Rutanga Eric amaze gusezererwa nawe muri ibuka ejo bundi mu Rwanda yashikara mumuvugira tumumuvugira muvuga nawe wari uri muvuga ngo urumva ngo no muri ya kina naho ya kina oya wapanze amakipe hafa 5 uvuga ko na nimwe yakira oya navuze ko yamuzana bitaba ari inkuru oya wari wavuze ntabwo yaba ari intwari hanuye izitamukenera reje nje nkubwira ko harimo izamukenera kandi agakina ariko reka nkubwize ukuri Rutanga keretse hagize ikipe zimwibeshya bona Rayon Sports ari ku rwego rwa bahungu bayo na MVS Serago yajyayo aje kandi umuvandimwe arusha Rutanga turayigeramo muri
nkubwiye ko rutanga muri cyo kandi none hari ikintu kiba kigoye mu rutangaro Kigali yacu rimenyereye kuri shigitiyo muri polisi kumuzana hariya wa mugani wa Trump ngo mwavuka iwacu babigoye kuko ikintu kimaze kugora abantu bakinyi no kwakira guhindura ubuzima je nigeze kugana na Kimenyi twamutumiye yambwiti apeli kimwe na yari yazanye icyo gina n'uyu uyu wagiye muri usigaye wogosha mu Bertrand Canada aram barambwira ati apeli kwirukana no kubyuka bikanga kumva ubuzima ibaze ko Bertrand yaje kwihisha ahantu akuruhona za telefone sizi ukuntu mashami yaje kuzajya harya nibugesera yagarukiye mashana maramushaka tuma abantu yarazinutswe byaramucanze ibaza uburyo ubuzima buzakomeza atari muri apeli nibyo rondi kuvuga hari igihe uva mu buzima ukimukira mu bundi bikagorana ntabwo ari umuntu wese wapfa kusubira ihuye bitewe n'umushahara ngo a surviving ariko ngo yavuze ko bataraganira ntabwo yavuze ko atabakeneye abahe urumva aba barutanga rero uyu munsi rutanga ntekereza ko ashobora kuba mu bantu bahembwa menshi muri polisi yaje akomeye rega yaje akina muri Rayon Sports sinzi ikintu gituma batiyakira kuri ubwo buzima kuko ubundi baba baravuye muri ayo maekipe murangira ikipe azajyamo ikipe ziri muri development ntizamutwara kuko ntacyo bagiye kuzikoreramo uziko kugira ngo muzane hari igihe umuntu avuga ati niba mfite equilibre naza ntabwo umwana uzamuka ejo nkazamugurisha cyangwa agatera imbere ngaho tekereza nkuba habaye igitangaza tukuvuga ngo nk'umutoza w'amavubi ya wenda yarose ahamagara yahamagaye nka rutanga abantu ntibavuze induru aba bakinyi ntago tuba tubanga umuntu ageza akibagirana nawe akibagirwa hari ko ari muri kariyeri ubwo kiba gisigaye ni aho ni kuri rutanga Eric ariko reje nibizagutungura ubonye aramutse abonye uyu nawe tugiye kwerekana zirahari ari mubo bari bafite amasezerano bakaba bamaze kuyasesa manyifi wa mutereka kandi ikindi kintu gi nubwo muri kurangira ngo rero yamugira abantu babyumva urwo rwego yabigiyeho niba umuntu yabaye injonjori impfube ahandi wowe ukaba ari ushaka kubakiraho biraza kugora ugize nk'abakinyi nk'abatanu bapfubiye ahandi birukanwe babigoye nubwo ngo nibahura na ya kipe ngo ushaka ngo bazisaza ngo bikaze ni ya kipe nyine imatch imwe izindi barongera bagasubira ku rwego rwabo biyahura kuri iyo match y'iyo kipe yabirukanwe abasavyo n'abantu barutanga nibavuye muri Rayon ariko se Rayon nirirwaga ibatsi itsinda polisi kandi rewe ubona ko itanarusha squad ikipe ya polisi uyu yabizi bamwita Kayitaba Jean Bosco yari yarizanye ya Yes do Kigali yatijwe muri polisi rero nisubira ni mitungo yayo yari nizanyo ya Yes do Kigali yarasigaje mu mwaka muri polisi yarasigaje mu mwaka muri polisi FC Rwanda amaze gusesa amasezerano ye kabisa Kayitaba Jean Bosco ntakiri umukinnyi wa polisi abandi rero umuntu agiye kubanyuramo yiruka uko ufite iminota mike kandi urajya mu kigero tugiye kujya no mu yandi makipe ubwo ari na Komos nawe bamurekuye Amani Rwanda Mos yes mu Rwanda Mos bamurekuye Gadi bamurekuye siraza kugura bakinyi Amani we ntiyaranagikini ubwo nabakinyi barenga 13 ubwo muri ye garden nayo bamurekuye kiryo ubwo nabakinyi barenga 13 urumva kandi si wo kuri gatatu harya kiryo oya wa wundi ujye ukina harya kina kuri kangaha kuri garden ubwo mwitanyije na garden wabaga muri Musanze kiryo se garden wa gihe ni gatatu kiryo mu cya gatatu mu cya kabiri garden wari kapiteni wa Musanze niyo nshuti garden Evra amazina rero yagiye cyangugu ari muri espoir n'andi tukubwira ngo ibi bintu bigeze kuri 99% n'ibice 9% si transfer yarangiye uwo bita Joachim Ojera confirmed kabisa police police Joachim Ojera yari yavuze ku myaka 2 undi mukinyi cyaka kumbwira karenze umukinyi wa Bugesera wagiye mu kipe y'igihugu ninde ko namunuganize kuri wa mudefenseri muremure wagiye wigeze kujya mu kipe y'igihugu ninde oya ni muzungu ni muzungu ni urimo ari mu kipe y'igihugu niwe bahamagaye ushize mu kipe y'igihugu arimo ubu n'abavamo bose muzungu ntakorwaho muzungu yaramubwiye yavuze ati uyu mukinyi yabaga mu Rwanda muzungu yabwiye muzungu ko niwe wa Bugesera ari mu biganiro na police cyane ntabwo nari muzi bambwiye ko ari umukinnyi wa Bugesera si wowe undi ugaruye imipira yose hejuru ntabwo nzi ntabwo ni umuhanga umwana wica ku ruhande ngo yahamagaye no mu ikipe y'igihugu undi mukinnyi bimeze nk'aho bisa nk'ibyarangiye yitwa Ganijuru Eri Ganijuru se ndetse umukinnyi wa twabivugiye aha ngaha mbibwira rikari ko Ganijuru azajya muri polisi arasoje
Ganijura arashoje na ba Didi nabwiye rikari kazajyayo utabungabo n'ahantu bacyo bajya gukora yarasoje kandi barutanga yagiye bamusimbuje ganijura na gadi ubwo hasigaye arahiye no kugura babiri no kugura babiri ubwo baragura ganijura nande ubwo ndi sindamu ariko ganijuru niwe baganirije ubwo ibiganiro na polisi bigeze kure uwo bita Sheriff Bayo inde Sheriff Bayo ayine na muri 15 muri aperi Bayo aracyafite amasezerano ya Kiyovu imyaka 2 eh afite amasezerano ya Kiyovu nyuma yaho bigoraniye kuzana umunyamahanga kuri nimero ye hari uwo bari bavuga ko ari umunya Nigeria wabahenze cyane Sheriff Bayo bamufata nk'umediateur wa mbere mu Rwanda ubu ngo tuvugane Sheriff Bayo pe naramwitegereje n'umuntu ufite solution zose mu kibuga bose izi defend izataka bigira byose ubona bifite kandi yakiniye mu nzara ya Ruzagayura imwe ngo yarushaga gizika ariko turamubona ko hari wena kirongo kabisa nawe ubita Irene uramuzi wa Marine Sheriff Babgoro no gushaka gafaranga bakakiyo Irene wa Marine se suye umuntu wamagara mu kwishura no gukemera ukina gatatu gakina gatatu nuzazanaganijuru Irene ngo kina muri Marine nge sinsanzwe namuzi rwose n'ese turase ni gute bari kuzikora utabazi wabunye ko narinzi ko ubu hari nyinu vivu nge ndano nk'umunyamakuru reje wandavuga mu gembe ku kazi hari ya kazi ugo gardien wetoy d'Orest twande ni uje gusimbura rihungu muri police service confirmed gardien wetoy d'Orest wetoy d'Orest rwose simuze niwe uje gusimbura uwitwa umwe n'igihugu yes numwe n'igihugu yitwa bari banamumbwiye rwose yitwa naje kumusimbura yaje gusimbura wa police irakubuye pe yitwa Habineza Fils François Nizere katari wa wundi wari murare kuri mipira ariko kuri Bugesera. Umugardien wetoye d'Orest yitwa Siwese Mugardien wa Habineza Fils François. Gusa ni agahanga ibyamuvuzweho byo ku munsi wa nyuma ntawe wamenya wasanga bari banamuroza abanyabugesera akajya yiswata we na mudefenseur. Ntukuri ku munsi wa nyuma haba ibintu byinshi cyane ariko ni agahanga. Ngo izo ni rumors za transfer zari muri polisi tubabwiye abasohotse ubwo amakipe afite amafaranga ahere kuri abo. Oya abo ntabwo atagira amakipe abagura abo nabo kuzana ku buntu. Oya ariko cyane no kumuha agashahara ukamubwira ati ngwino wikinge hano. Byakomeye. Ntabwo polisi nayo yakwirukanye ngo aperi kujyane. Izo nizo kipe zizahemba. Bugesera fatirana uwitwa Nyamurangwa Moses aracyari muto nemera ko akeneye amahirwe Karena Kayitaba ngiye burya abakiri bato ni bo bamagaza ariko aracyari muto kandi Kayitaba reganaga umuswa bakashobora kwikosora na kumake nkubana aracyafite igihe cyo kuba yakosora ibintu ariko ari muri shit libre uzi ko birawe nti uwazamutse ko kari kazamutse kankubana kageze mu bushori shori guhita hanuka rero akikubita hasi akajya mu njonjori biravuna kubyakira uko birasaba nyine umutoza bazi gupfubura abakinnyi ubwo kuko akipe afite amafaranga nakubiko n'amafaranga akenewe abo nukubabwira ati dore ngiyi n'ugukora kuko abantu barakamwa amakipe kumushahara amakipe ntimukomeze kwihendesha n'agafaranga oya ariko barumvikana rekritema ariko byibura ntiba ari tujyane muri mukuru haravugwa tubanze tujye muri APRFC aba rwose bamaze kubabwira n'ubwo nta retre barabona ko byarangiye n'abakinnyi batatu yitwa Yannick bamuzi Bizimana Yannick njabimeritaga kugenda bamaze kumubwira ko yabashaka hano ariko na PRFC ikora cyiza irakurekura ntikuririze ngo ndibwe ngo babe bakakubwira mbere ukaba wishakira wahabona wamaze kwibonera ikipe ariko kimwe nuko ari n'ikipe utarayibona si bakomeza bakaguhemba oya byo bamasezerano yaba zarangira mwaka urangereka aperi hembera amezi 12 yego Placide Rwabuhihe nigeze kubona gasoje yigeze kuyimushaka seze ishize ntiyajyayo ariko Rwabuhihe Placide si umuhungu se Rwabuhihe Rwabuhihe no se ntiwahoze ari umutoza wa atletisme cyane ntekeza ko atari mukuru umwana n'umukinnyi utegereje uwo akeneye ahantu ho gukina nanjye niko mbyumva icyo kintu niwe na ubwe yibwiriye umubyeyi we yabwiye aperi ko imyaka 5 ari myinshi umwana akeneye kongera kujya ahantu akina Rwabuhihe yavuye muri Kiyovu ari umwe mu badefenseri beza cyane mu gihe yabonaga umwanya wo gukina pe
no muri aperi ntiyari wa mu benche cyotaza ahubwo baramuhuza na muri komanda muri leyo yabonye dispensary nago sinzi ko byakunze akoreje usko na prince ashobora kuva muri aperi afaze wazana prince akugeza nerwa bo muri leyo wabuhi preside wazana prince umva rwabuhihi uziko no muri aperi nuko bamuhuza gurikishije ariko buriya nuza ya mupreferaga mbere y'abandi froge no mu mikino yanyu bejo bundi yaramukinishije muri axe kuki atamuhaye umwanya se mbere ah umwanya ariko biba bikomeye ufite binge ufite nusu na crema kandi nusu yagize sanctions nziza cyane no sezo kandi uyu mwana ikibazo yagize adiri yaramuhuza gurikishije aramukura muri defense amushyira muri mediane aha kina igihe agenda urebye na no gutakaza nuzo zo kudefana ariko umwana w'imyaka 22 bureye bakinyi babona mu kibuga kajyana n'abakinyi bakuru nabonye Placide ndumwe n'umwana kandi afite time nziza tubwiye babiri wa gatatu amaze gusaba gutandukana na PRFC yitwa Pierre Nyiza rwose icyemezo cyiza arashaka hano ubwo nza agiye kwerekereza ariko ni icyemezo nahaye umuhungu witwa Ntwari Fiacre ubwo twatangira gukora mu myaka yashize cyo giye ari umuzamu wa gatatu muri APRFC ndamubwira ati taye yawe ufite urumva reje taye yawe ufite si umuzamu kwicara muri APR asaba gutizwa ajya muri Marine avuye muri Marine akora sezon nziza sina abandi bantu wagire inoma nama nkizo mu gihe cyose umaze ne barahari ugaruka kuri Fiacre wenyine oya ndavuga ku muzamu abandi byaranze wazigiriye ntabwo Fiacre yasabye gutizwa cyubeshya abandi yasabwe kugira gute ajya muri Marine ntabyo yasabye yasabye kujya he Fiacre yagiye mu nama urumva mu nama irimo wari chairman wa APR icyo gihe afande Mubaraka Muganga yego urumva Fiacre arahaguruka aravuga bwira chairman w'ikipe kandi urabona yari agifatwa nk'umwana urimo utegurwa kuzavamo umuzamu mwiza aravuga ngo ntabwo ndi umuzamu ukwiye kuba nicara urumva ngo abatoza sinzi ikintu mfa nabo ariko yarafite kugeza aka kanya ubu agaragara ko yarafite ukuri oya ntabwo yarafite ukuri kuko icyo gihe yarakiri muto kandi kandi kwica ya yicara atabageze hari sibyo reka rangize nakibazo ahubwo si nubwo rangize nakinyo umunyarwanda ntabwo yavuze ukiri muto banzura ko nsoze ibyo yavuze uvuga ibintu nk'ibyo ibyo yavuze si ibyo yabivuze mu buryo nyine bwo kugaragaza nk'umuntu umeze nkaho atumva abakina ukuntu babanzamo kandi ahari urumva muri iyo nama nimeso bakina bari he abo bakinaga nibande ni ba Pierre ni nde wabanzaga ni Pierre Alexandre ni Pierre gwamwicazaga ni Pierre wamwicazaga ari Pierre cyo gihe Pierre ni umuzungu ra hanu docteur ngo watozaga yego hagiye cyarwa bugira nti yarahari kwa ikareka ahubwo ni rwabugira yari umuzamu wa gareka umuntu wamwicazaga ni Pierre kandi ni Pierre wicazaga azamutse je bunda kinyeseze none se Fiacre agiye ryari si musi mwaka si ko kigenda ni ko gisoka ajya muri Afrika ye musi ni amazi umwaka muri Marine n'undi muri Ice muri Ice Kigali rero umuntu wamwicaje rero ubwo si imyaka 2 imyaka 2 none njye ndukubwira nyine kwa bugira ngo batsindishije ku rwabo ya Pierre yafashe za muri rwabugira amazi muri kandi yarafite ukuri je muri kugeza hangaha urebye parikuru ya Fiacre kugeza ubu ibyo yavugaga yumva byari bifite ishingiro na chairman yese avuga ati rero uyu umaze kubona ko batoza bamwanga kuba batamukinisha ibyiza ni mu mutize mushaka ikipe mu Marine cyangwa handi agende bashakaga mukura agende warayanga yarayanze mukura se yarahembaga oya ahubwo niwe washakaga mukura APR muha Marine ntugacurika ibintu ariko uwe yashakaga kujya muri mukura APR iranga imutiza muri Marine urumva nise ko numva utanyumuje ndakunyumuje uvuze ko rero wasabye kugenda none se yarakinaga ntabwo yakinaga ahubwo niwe wamugira inama yo gusa nkaho mu nama ntabwo twigaragambije gute
twewe ege scenario ndayibuka nkibaye ejo ya dosoje amasezerano asaba kure ko Fiat yagiye muri Marine birangira permission ari muri Marine urumva agarutse turaza tuganira n'ubuyobozi bwa Perez tubabwira ko niba atari umukinyi ubanzamo afazari twashaka ikipe twerekezamo icyo gihe warushinzwe transfer muri APRFC ya leto tujya mu biganiro na East Kigali oya banza turasoje tubwire ejo uzatubwira kuki uzatubwira ku mutoza mukuru ushobora kujya he ikipe urumva oya tubwire mu cyamake tubwire mu minota umwe kuko dusigaje umunota umwe karanyica rwose akaze Agafoto kwa usinyisha Fiacre. Nemo ayi biganza byiza. Mu myaka 10 agiye kugira umukinyi umwe. Agiye kujya mu Bwongereza. Nabwiye kare mu kinyi wo mu Rwanda wa mbere uzakandagira muri Premier League. Eh? Yes. Uzakandagira. Hariye afite ingahe? Fiacre ni umwana w'99 rega. Eh. Ya ni muto. Iminota 99 rero nta kintu tubwire kuri za transfer. Ku munsi wejo nabatoza. Muri make se muvunaguye. Mvunaguye ubita Rofti wamukura yamaze kurangiza ibiganiro nini mu makipe mu mujyi wa Kigali tuzababwira ku munsi wejo mugiye kubona ufite umukire ufite izina ikipe ifite izina yitiranwa ni imwe mu nyamaswa zikunzwe mu Rwanda ntabyo nzi Rofti mu mujyi wa Kigali mukura bigenze gute ngo muri kure professor ubwo ariko bombe yindi gomba gutu nyabone ndumva nshaka kwikunkumura muri iyi minsi ndumva igihe cya transfer gisa n'icyegereje bano muri Rayon Sports utangira kwikunkumura ejo hazashyare bavuga uti karenzi rwose muri APR tugereyo biracece abafana ba APR ejo hazashyare boko APR cecece transfer meze ute ngo kandi karewe abantu bafite transfer zizewe ejo hazashyare rwose ibyo ni ntakuka ejo harashya abantu baratwihanganira ntabwo icyo nazababwira ni ibihuha ariko bitegure ko amakuru bazayamenya y'ikipe yabo bakunda amakuru ya Reyo amakuru y'izindi kipe zose zikunzwe hano AS Kigali Kiyovu nubwo ntazi nibizagura ariko ngiye guhaguruka nanjye mbyijandikemo Yego. Yeah. Welcome. Kugira ngo nshiri kubute mvuguruza ibihuha byarika. Nibutse abanyarwanda ko bizaba ari types za transfer. Kuko mwa rumors ngenda bikubwira nk'umuntu wabyigiye ufite certificate. Mba ndi kubahugura n'abamenyesha n'abanyarwanda ko ibihuha ni types za transfer. Ruvuga ibintu gwanugwa. Naho n'ibihuha byo ariko mucuti wawe regisi nawe byarangiye regisi ubita migi ejo ndakubwira aho irekeza mu gihe wa Kigali oya migi gagomba kuva imusanze arazi Kigali migi rwose ngise ko kwa hagi yasinye kera migi n'umuntu witwa kera rwose n'umuntu witwa Sostene confirmed bamaze barerekanwa muri Gorilla Football Club Gorilla ntikimanutse noneho haje giye kuruhuka kandi reje Gorilla koze umwe yirukanye bakinye 10 na 5 yitonde yirukanye bakinye 10 na 5 yitonde Trump amurusha amafaranga oya ibyo bintu bivuzwe ubu ngubu ashatse yahita abahereza nayo heruka inzira muki Trump birakomeye ashobora guhita avuga ati ibintu birakomeye niba umuntu waje abasha guterura staff yose reka dushimire cyane DJ Adams Abubakar Mukara ibintu birakomeye yaje Nakoze cyane abacikamye ikiganiro mu gisanga kuri YouTube yacu yitwa Fine TV Rwanda kiba kiriho twizere ko mwakiriye sam neza mwarimo mukumbuye rwose barakoze abakunzi bacu baba badukunda koko narabibonye message nyinshi call nyinshi n'ibindi byinshi ndabakunda nanjye kabisa nakoze cyane nawe ku munsi wejo ikiganiro urukiko rw'ubujurire nakagaruka imana ibaho umugisha